Uyu munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ngiye kuvuga ku munyamibare, umunyabugenge, umushakashatsi, umufilozofe. Uyu mugabo ararenze. Uwo nta wundi uretse Umufaransa Blaise Pascal wo mu kinyejana cya 17. Mu myaka 39 yamaze kuri iyi si, yakemuye ibibazo bitandukanye mu mibare ndetse n'ubugenge. Yageze kuri byinshi, arimo kuba yaravumbuye urushinge, niwe wavumbuye serenge. Yavumbuye imashini ikoreshwa mu mibare, calculatrice. Ararenze Blaise Pascal. Yavumbuye isaha yambarwa ku kaboko. Yanditse kandi inyandiko zitandukanye zamenyekanye mu Bufaransa n'ahandi hose ku isi. Pascal yavukiye mu Bufaransa rwagati ku itariki 19 Kamena mwaka w'1623. Afite imyaka 3, Blaise yapfushije mama we. Mama we yitwaga Antoinette Begon. Icyo gihe Pascal yasigaranye n'abashiki be babiri barimo Gilberte na Jacqueline. Yanasigaranye na se Etienne Pascal. Se yakundaga ubumenyi n'imibare, banza ari nayo mpamvu Pascal nawe yaje kwihebera imibare. Nyina akimara gupfa, papa we yahisemo kujya yigishiriza umuhungu we. Pascal mu bwana bwe yibazaga byinshi kandi agashaka kumenya buri kimwe, kandi akaba ari nayo mpamvu yakundaga cyane kubaza utubazo twinshi se umubyara ubwo yabaga ari kumwigisha. Iyo yahabwaga impamvu itumvikana neza ku kintu runaka, Pascal yikoreraga ubushakashatsi bwimbitse ku giti cye akiri umwana. Ku myaka 16, Pascal yashyize ahagaragara inyandiko ye ya mbere yise Essay on Conic Sections. Ni nayo yamenyekanye cyane nka Theoreme de Pascal. Muri iki gihe kandi se wa Pascal yahamagawe kuba umwakirizi w'imisoro muri Normand. Umuhungu yitegereje uko umubyeyi we ata umutwe mu bijyanye n'aka kazi, niko kumukorera imashini ibara, calculating machine. Pascal kandi yabayeho mu bihe bigoye, agorwa n'ibibazo bikomeye by'amadini na filozofiya. Mu mwaka w'1654 nibwo yabonye igisa n'igitangaza ubwo yakoraga impanuka, yemeza ko Imana ariyo yamurokoye. Ku giti cye rero yaje gufata icyemezo cyatunguye abantu benshi. Ibaza umunyamibare, umunyabugenge, gufata icyemezo cyo gukizwa. Icyo gihe hari ku itariki 26 Gushyingo mwaka w'1654, niho Pascal avuga ko yamurikiwe cyane n'umucyo w'Imana. Kuva icyo gihe ntabwo yakomeje kwitabira cyane ibintu bijyanye na siyanse n'imibare, ahubwo yashishikajwe cyane no kwizera ndetse n'ibijyanye na filozofiya. Pascal yabaye umwe mu bantu ba mbere bagerageje guhamya Imana imbere y'abatayemera. Yibanze ku gushishikariza ubukristu no gucukumbura isano bifitanye n'imitekerereze. Yatangiye kwandika igitabo cyari gutanga ibitekerezo bifatika ku kwizera kwa Gikristo, ariko mbere y'uko abishyira kuri gahunda cyangwa se ngo binoze, nibwo yahise yitaba Imana. Mu buryo butunguranye, Blaise Pascal yafashwe n'indwara ariko abanza kubikerensa. Gusa nyuma byaje kumukomera nabiba ngombwa ko ajya mu bitaro. Dokiteri amubwira ko arwaye kanseri y'igifu n'igituntu kandi ko idashobora gukira kuko yari imumereye nabi. Kuwa 19 Kanama 1662 nibwo yapfuye yitabye Imana, apfa akiri muto cyane, afite imyaka 39 gusa. Ijambo rya nyuma Blaise Pascal yavuze yaragize ati, Mana nundeke. Mu mibereho ye ntabwo yigeze ashaka umugore, ariko yabaye hashyigikiwe n'umuryango we kugeza igihe yapfiriye aguye i Paris
mu mwaka w'igihumbi magana atandatu mirongo itandatu na kabiri. Uyu munyamibare rero nta kuntu atatugezaho ijambo ryahindura ubuzima ry'uyu munsi. Pascal yaravuze ngo kubera ko hariho urujijo ku bijyanye no kuba Imana ibaho cyangwa itabaho, ni byiza kwizera. Nidusanga iriho tuzunguka byose, ariko nudusanga idahari ntacyo tuzaba duhombye. Yabishimangiye neza ati niba nizera Imana mwizera n'ubuzima nyuma y'urupfu. Wowe ukaba uri umuhakanyi utemera ko Imana ibaho, ndetse ukaba utizera ubundi buzima nyuma y'ubu ngubu tubamo. Ku munsi w'urupfu rwacu nidusanga na Mana ibaho koko, twese tuzaba duhombye. Ariko nitugerayo tugasanga Imana iriho, wowe w'umuhakanyi uzaba umuhombyi, ariko njye wizeye Imana nzunguka byose. Byaba byiza rero ubayeho ku isi ugandukira Imana ukayizera, nupfa ugasanga Imana iriho, bizaba ari inyungu zawe. Ariko nunapfa ugasanga na Mana ibaho, ntacyo uzaba warahombye, kubera ko kugandukira Imana bifite inyungu nyinshi no mu buzima bwa buri munsi. Yarongeye arabishimangira ati bamwe bavuga ko ubukristu ari ukuri, abandi bakavuga ko ari ikinyoma. Wowe niba uhisemo ko ari ukuri ukizera Imana ukayubaha, icyo gihe uba wungutse Imana ukazunguka n'ijuru n'ibindi byiza byose bituruka mu kugandukira Imana. Niba warabwizeye nyuma ugasanga byari ikinyoma, ntacyo uzaba uhombye, kuko wabayeho ubuzima bwiza bwaranzwe n'amahoro n'ubwo wari waribeshye ku iherezo ryabwo. Ariko wa wundi wanzuye ko ubukristo ari ikinyoma, nasanga ibyo yizeye ari byo, ntacyo azaba ahombye nawe. Ariko nasanga yaribeshye bikazarangira koko ubukristo ari ukuri, azabura byose abeho ubuzima bwe bwose ikuzimu. Blaise Pascal yaranavuze ngo impamvu yonyine itera umuntu kutishima ni uko atazi kuguma mu cyumba cye acecetse. Amakuba yose y'umugabo aturuka ku kutabasha kwicara mu cyumba gituje wenyine ngo yitekerezeho. Kuri Blaise Pascal, umugabo utajya ubasha kwitekerezaho ahorana amakuba. Ibyinshi mu bibazo by'umuntu bituruka ku kudashobora gutuza. Blaise Pascal yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twese twasigarana. Yaravuze ngo ntuzigere na rimwe ugerageza kongera imyaka myinshi mu buzima bwawe, byaba byiza ahubwo wongereye ubuzima bwinshi mu myaka yawe. Wihugira mu gukerereza imyaka yawe, ahubwo hugira mu kuryoshya ubuzima bwawe mu myaka yawe. Ntugaharanire kubaho igihe kirekire, haranira kubaho ubuzima bwiza bwuzuye mu gihe uzamara ku isi. Umubare w'imyaka umaze ntabwo ari ufite akamaro, ahubwo igifite akamaro ni ubuzima ubayemo muri iyo myaka. Uku ni ukuri kuzuye. Igifite akamaro ntabwo ari imyaka ijana uzamara cyangwa magana abiri, igifite akamaro ni ubuzima uzabamo mu myaka runaka ufite kuri iyi si. Yavuze ijambo rikomeye ngo tugomba kwiga imipaka yacu, burya twese hamwe turi ikintu runaka, ariko nta n'umwe muri twe uri byose. Iyo dushyize hamwe tuba ikintu runaka, ariko nta n'umwe muri twe uri byose. Umunyarwanda yise umwana we ati nawigira. Iyo dushyize hamwe tuba ikintu runaka, ariko nta n'umwe muri twe uri byose. Isi irabogamiye uri nyakamwe, ariko iyo muri kumwe murayivunjira bigakunda. Pascal yavuze ijambo rikomeye ariko rinashekeje. Yaravuze ngo uko ndushaho kwitegereza imico y'abantu,
niko ndushaho gukunda imbwa yanjye. Uko ndushaho kwitegereza abantu niko ndushaho gukunda imbwa yanjye. Uko ndushaho kwiga ku bantu niko ndushaho gukunda imbwa yanjye. Iri jambo twarihera amashyi Pasikali. Burya imbwa ni inyamaswa itangaje, inyamaswa ibasha kwihanganira imico y'umuntu ikabana nawe mu bibi no mu byiza. Iyo nyamaswa ntabwo isanzwe. Imbwa ntishobora kugambanira shebuja. Imbwa yo mu bakene iriyemeza igasangira na nyirayo ibijumba, ariko ntabwo yava kwa shebuja ngo ijye gutura ku muturanyi w'umukire urya inyama buri munsi. Ariko ku mwana w'umuntu ntabwo bishoboka. Umwana w'umuntu ni nyamujya aho ibintu biryoshye biri. Umuntu yanakwica undi akurikiye akaryoshye. Ni abantu bake bashobora kuba inyangamugayo ngo bagumane na bagenzi babo no mu bukene no mu kababaro. Umuntu kugambanira ntacyo mupfa. Mumbabarire kuvuga muri iyi mvugo, ariko ibingibi binyibukije undi mucurabwenge. Hari umufilozofe wigeze kuvuga ngo imbwa ntabwo zibona nk'imbwa, ahubwo imbwa zizi ko abantu ari twe mbwa. Ni umufilozofe wigeze kubivuga. Imbwa buriya ngo hari igihe zitureba zikabona ni twe mbwa. Pascal yaravuze ngo kumenya Imana ariko utazi ububi bwawe bwite bitera ubwibone. Kumenya ububi bwawe utazi Imana bitera kwiheba. Kumenya Yesu ni cyo cyonyine cyabiringaniza byombi. Yesu abasha kukwereka ububi, akabasha no kukwereka Imana. Yaravuze ngo urukundo nta mupaka rugira, niruzi imipaka yo kwihangana kwarwo. Icyizere cyarwo ntikigira iherezo. Urukundo ni rusaza, urukundo ruhora ruhagaze kabone nubwo ibindi byose byagwa. Yaranavuze ngo hariho ubwoko bubiri bw'abantu. Hari abakiranutsi bibwira ko ari abanyabyaha, hari n'abanyabyaha bibwira ko ari abakiranutsi. Yaravuze ngo niba udakunda cyane ntukunda bihagije. Ni ukuvuga niba ukunda akunda cyane. Yaravuze ngo niba ushaka ko abandi bagutekerezaho ibyiza ntukagire icyo wivugaho. Yavuze ijambo rikomeye ngo kurangara nicyo kintu cyonyine kiduhumuriza ku bibazo byacu, nyamara kurangara ni nacyo kintu gikomeye mu byago byacu. Kwiyibagiza ibibazo birahumuriza, ariko nabyo ubwabyo ngo ni ikibazo gikomeye. Kwakunda ugira ibibazo ukajya mu mayoga kubyiyibagiza, kuri Pascal birahumuriza yego, ariko nabyo ubwabyo biri mu bibazo bikomeye dufite. Burya duhomba byinshi mu guhunga ibibazo, mu kubyirengagiza kurusha uko twahangana nabyo. Yaravuze ngo ntabwo dukunda umuntu ahubwo dukunda imico ye. Pascal yaravuze ngo urupfu ubwarwo ni rubabaza iyo ruje kuri twe tutabizi, ahubwo iki tubabaza cyane ni cya kibi twamenye ko kizatubaho kabone nubwo cyaba kiri kure yacu. Pascal yaravuze ngo umwanzi wa mbere wo gushyira mu gaciro ni ubujiji. Mu magambo yose Blaise Pascal yavuze reka nyasoreze kuri iri ngiri. Yaravuze ngo isoni za mbere ni ukutagira isoni. Aya rero ni amagambo yavuzwe na Blaise Pascal. Iri jambo ryagucitse duhurire kuri YouTube channel -TV. Genda ukore subscribe kuri -TV. Genda uneze imbere kuri -TV ukore subscribe.